Ubu ndani. Ariko se gapa, kuri ibiryo by'umwana wanjye, uzi ko umwana wanjye sinziri nabyuke ndamuhishe? None se ni uko ubizi, ujya unyosa njyewe? Ujya unyosa? Nturi umugore wanjye? Ntabwo nagukoye. Kuba nafata akagi kamwe nkakarya, nicyo kintu gituma umugore abyuka ajya hejuru cyangwa? None se kuri iby'umwana iyo urindiraga gutekera ibyawe, gapanu? Uretse gato, madamu, uretse. Njyewe nirirwa ndi gutumekwa. Mwa bagore mwe, mujye muturebera mutubwire. Njyewe uyu mugore ari kwigira atya, ari kwirengagiza ibintu barakoze. Nijye uha, urumva, nijye ukora ibintu byose. Ntabwo ajya nyosa, nabivuze haruguru. Umwana ko afata inyonyo, njye mutera ku nyonyo. None niba afashe akagi kamwe nkagatamira mu nkamira, nta kintu turase ku mubiri, ubu nkoze nabi? Ariko rata mureke mbabwire. Rata iki? Rata iki? Nifiriye bishanyi kwirayi utuboga singutu simvuye kutu utuboga singutu. Ngaho urebe, ngaho urebe. None ndaje nsanga nasize nitekeye uturayi navanze na karoti, nashyizemo indagara, nashyize igi ku ruhande ngo nze kubera umwana wanjye nabyuka. None dore setiba, dore setiba arabiriye. Maze rero wa mugore we, uretse gato. Dore ubushize nari ngiye kukudira, ndakwihorera kubera kukorohera. Njyewe nakubwiye ngo ntabwo ari igitangaza kuba mfashe igirata nkaritamira nk'umuntu w'umugabo. Ndabeshya irata? Ubu se akagizi ka nimugoroba nagatera gute ntariye igi nanjye ngo mbyibuhe nk'abandi bose? Ariko Oya, mumbwirire mukecuru, mumbwirire ko mu kanya ndimo ngiye gushaka amafaranga, ndayashaka gute ntariye? Ariko rata we, rata we. Iki? Nawe umugabo warya ibiryo by'umwana, si byo se? Ibiryo by'umwana? Oya, uretse uraba abagore bagiye kuduteranira, ngo uceceke muri abantu b'abagabo. Niko fundi, waba utakoze ukabasha waba utariye ukabasha kurya. None se wamubwira umugore agaceceka? Musangira. Ndaguhonda, ndaguhonda. Oya. Ndaguhonda ku buryo amagambo ye byabereye mu rugo uza akabishyira muri rubanda hose kugira ngo bave ko nariye amagi. Ariko ngo Ubundi se ako kana karya amagi? Ni akana kandi tubwizanye ukuri. Ngaho rero mpa amafaranga njye Arya amagi, ni umwana wanjye. Ngaho. Eh, iki? Ngaho mpa amafaranga. Ah, iki? Itonde, iki? Yego, rata, yego. Ariwe, ndamaze, ndamaze, ndamaze. Ngaho mpa amafaranga rero njye kwigurira ibindi, dore isoko riracyarimo. Ndashaka kubwira abagabo b'inganzwa bari ahangaha yuko ngiye njye mfite ukuntu nitunze. Noneho ngiye kurya n'inji, noneho urwanesha, noneho urwana. None se umwana wanjye araburara cyangwa mbwira? Okay, reka twumvikane noneho, reka twumvikane, reka twumvikane. Uru rugo ni urutegeka? Ni wowe. Tugenda gake, hatagira uvuga ngo njye nakurenganyije. Buriya nivugije gutya abagabo batangira kuza bagena ibyo navuze. Abantu b'abagabo b'inganzwa mwebwe, urumva, kuko naheruka kukudira, niyo mpamvu ugenda ubumbura umuntu ukavuga. Uraje Sana. nkubitira mu isoko. Uriya mwana arya amagi, arya amagi ngo azabe ndi. Uriya mwana uri gushaka kuvuga ngo watega imineke ni mwene nde? Ariko Aranywa ishyushyu gute? Ngewe nta kintu nabonye cyo kurya. Ariko Ari njyewe umutunzi. Uwo mwana ntabwo ari uwawe wenyine, gapara, ni uw'igihugu cyose muri rusange. Ibyo ari kongera byose, amafaranga ajya kwigurira ibiryo by'umwana, gapana, zana amafaranga. Urongera kumfata ndaguhurutuza, mpite nkohereza kwa nyoko. Tujye inama, twumvikane. Uriya mwana nanjye ni uwanjye, ntabwo muhakanye, ariko ntabwo None se ararya iki nabyuka? Ariko mwa bantu mwe, ntabwo umwana wanjye umuzi ka bebe. Twumvikane. Uzi ukuntu yari afite imirire mibi? Twumvikane. Namutekera do arabiriye. Bo. Ubusa biragenda. Ubwo ibintu mubyishoyemo, noneho rero bareka birutumutse ujye kurara mu ngo zabo. Noneho tumuka ujye kuba muri izi ngo z'abantu barimo kukoshya bagushuka hano. Oya. Uzi ko ngenda nyiri urugo njyewe? Nyagutumuka. Wari ubizi ko ngenda nyiri urugo? Ndavuze ngo noneho kuva uyu munsi njyewe noneho narugushyire muri miyaga, njye mbona raporo y'imvange irimo ikirungo, urumva, mbona akawunga, mbona indagara z'indundi, mbona imbwija, mbona injanga. Ibyo bintu noneho ntabwo zongera gufatikanya nawe kubishaka kuva utangiye kuntera umunwa. None se nzabigura inzara zanjye, nzabigura umutwe? None ushaka ko njye Uyu munsi niyo ushaka ko njye nashyira uturasa ku mubiri? Amafaranga ngenda mpaye, hanyuma nzambe Amafaranga agiye gutekera. None se umwana wanjye biragenda bite? Uramutse umunsi. Agapantaro, muraho neza? Eh, naho ubundi Uwiteka ari kugira neza, mwana wanjye. Yemwe, muraho, muraho. Karame. Naho ubundi chéri, komera. Kristo Yesu akozwe, mwana wa mama. Muraho neza? Yewe, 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 turaho gusa, sabwa ko turaho burundu. Muraho. Yego. Nese gapana? Karame. Ibyo ni ibiki mbona ujunditse? Ibyo ni ibiki mbona ujondetse? Se wa muntu uretse amashimwe narimo agatuma ntabasha kumira aka kajumba nari mekenye mu kanya, wagira ngo Agapantaro, reka kumbeshya. Eh? Njye nturutse hano numva induru iwanyu, habaye iki hano? Impamo y'Imana yo mu ijuru, hano bakaba bavuze induru ntamba mu birenge. Madamu, mbwira ibyabereye aha. Hano si kwa Gapantaro se? Ni kwa Gapantaro. Hanze byagenze gute ko nuje numva induru? Hari induru yabaye. Ntarwanye, byagenze. Hagarara ahangaha uvuge niba nta nduru yabaye. Hagarara ahangaha uvuge niba hari induru. Ngasobanura, habaye induru cyangwa nta nduru ihari? Habaye induru cyangwa nta nduru ihari? Oya we, sereka kumurya inzara. Oya, oya, Twumvikane. Hanze yaratambwira byagenze gute? Kandi uvugisha ukuri. Nimbivuga aranyikubitira. Oya, bivugane, si ngo yandusha imbaraga. Ngiye mbwira byagenze gute ko nsanze hano hari induru? Nyine urumva. Ese wavugishije ukuri ukavuga ko ibintu bimeze neza, bigutwaye iki? Uyu mugore y'abakara mwavuze ko tubanye neza. Hagarara hano. Yego rata. Nyibwira atakanze byagenze gute? Turumva ngiye mvuye hano Bishenyi guhaha utuboga untekere umwana wanjye. Urabizi ko amaze igihe ari mu muhondo, yaracuramye umusatsi kamere. Mwumvise ikintu uzanye? Komeza, komeza. Wanyu ndamuzi, umusatsi w'ukuntu umeze. Yego pe. Ndabizi. None ngeze Komeza. None ngeze mu rugo, nari naragiye ku isoko, nsize mutekeye, nafashe uturayi mvanga na karoti, nshyiramo dodo, nshyiramo utudagara, nshyira igi ku ruhande ngira ngo nimba Bishenyi guhaha mpite ngaburira umwana wanjye. Ngeze aha ngaha nsanga agapantaro yawe. Mwumvise ibyo yavuze mu bantu bari kurya. We yatetse atekera n'umwana, njyewe banyibagirwa kugira ngo inzara inyice. Nawe ari kugaburira za Usesengure neza. Hanze uretse ndimo ndakumva. Usesengure. Wamaze guteka ngo ninde wabiriye? Nyine n'uyu muhamba. Ntabwo agapantaro, uretse gato, uretse gato. Oya, uretse gato. Ndakumva. Apana. Aba bararucana abavandimwe. Uretse ariko, uretse. Wariye ibiryo by'umwana? Haburaga gato ngo byose mbimare, urumva? Ese wavuze ko wabiriye, ntubeshye umugabo mugenzi wawe ko yanakugira inama ukagira urugo rwiza? Nabiriye. Oya, hagarara. Akubesha umurenge. Nabiriye. Apana. Nabiriye. Hagarara imbere y'abantu ubwo tunari ibiryo by'umwana. Ariko ubundi ko nabikwemera ko nabiriye, ntubyumve. Nkete unkoresha n'icyo uranshinzweho, nkete unkoresha uranshinzwe mu rugo iwanjye ho. Aya mahanga agira. Nawe ntumwange. Njyewe ndi hano njya gukemura ikibazo cyanyu. Akemura ikibazo cye, wagiye gukemura icyabo, ibibazo by'iwanyu byose warabirangiye. Ubu noneho ntabwo ngigutinya, wabiriye none ndamaze. Iki? Uri umuntu w'umugabo gutinya guhagarara imbere y'abantu uvuga ngo nari ibiryo by'umwana ukumva nta n'ikibazo na kimwe ufite? Ndamaze. Uramaze. Nuko yabaye baradogeye. Uko noneho watangiye kunkanga ubwo se, uragira ngo noneho mvuge ibintu bibera hano muri uru rugo? Baradogeye. Nacecetse ndakuba. Nje mu mabanga y'urugo rwanyu, nje gukemura ikibazo mufite. Ngufatiye hehe? Ntabwo ngufasha ugiye kunsomera umugore. Ntabwo ngufasha ugiye support. Reka nkubwire, njyewe ngufasha ugiye kunsomera umugore. Reka nkubwire, ni mama y'Imana. Ahubwo reka ngiye kuvuza induru, urumva? Mwegere, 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 mwegere. Reka gato twumvikane. Iki se? Nyine reka gato twumvikane. Iki? Ese ubundi nyine reka nkwereke. Oya, na guhagaze hariya, egera umugore wanjye wabyishoyemo. Ngenzi ubwenge ku buryo nakuzunguza nkakuzengeza mugabo. Ese ubundi reka nkoze agapana. Iki? Haryoha cyangwa Primus? Primus nkabonye nta kamera ariko. Nk'umuntu w'umugabo unywa Primus, nk'uyu munsi wanywa nka zingahe? Ugiye kujya nawe umusindisha wa mugabo we. Uretse ariko. Ubu ngubu.